ndabona album yewe mu kiyumu na gicumbi n'ubundi niwe mujyanama w'ukuri kabisa. Ese nk'ubu nge akabazo kabwira nibajije ari buriya perezida wa gicumbi yarakwizeye umugira inama kuri match ya kiyovu n'uwa kiyovu arakwizeye umugira inama amase ariko nge nduwa gicumbi nkatsindwa nahita mugereka ho byose nahita mvuga kwa kampanye ubundi wowe munuza arawe ita double agent uburi double agent ahubwo nzaza gutunga no three triple agent kuko nanuza namenye ko n'umuntu araperezo gwe komangayo kona pere muzika y'iriyora inkuru nzayibwira irike jehe kabisa ubundi akwita sherijeri noneho ase ntwayi wera ntwayi cyubuye kabisa yari kabanye umupira ntwayi iki ngiye ngo abantu bazaba bakomeye kuvuga umupira kabisa ntwayi iki abantu bazaba bakomeye umupira umupira ko ari ko bigenda umupira ariko nibyo nta muntu nta mwanzi ugira umupira ngiye nta mwanzi ugira kabisa umupira umupira nta mwanzi ugira ngiye amave kugira umwanzi ngiye ndu mufana wa maproje rimwe ntari ubu nare yugize abajya eh reyo eh bari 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 bari